My people guys, aracyari wa muhungu wanyu wo bita Gashishano original. Imana igira ibyayo, Imana ikaza igihe cya capiti ya mbere y'uko iza. Kwezi G Electronic yakuzaniye ubuhanga buhanitse. Waba wari ufite telefone ukaba waribagiye email se, cyangwa ukaba ushaka ko bagushyiramo email, byaroroshye, gana Kwezi G agufashe. Si n'ibyo gusa, tukaba dukuramo ama password muri telefone yananiranye. Si n'ibyo gusa, tukaba twesitamo na application zose zishoboka. Izi telefone mureba aha ngaha zose n'izindi, zaba ari Apple cyangwa iPhone cyangwa za Infinix, zose hano tuzikuramo password. Nta bundi bufasha nga tugufasha, ni ukugira ngo tukwereke ukuntu twakuramo password ikaba yarakurane muri telefone yawe, kwa kuntu ushobora kuba washyiramo nka password ikakunanira. Waba warabonye ikibazo kimeze nk'uku nguku se ukakibazaho se, cyangwa ukana ikibazo kimeze nk'uku ukakibazaho? Nibyo koko, byose hano turabikora muri Kwezi G Electronic, turagufasha neza ku giciro gitoya. Nta handi wabisanga, ni kwa Kwezi Electronic. Si n'ibyo gusa, tugufite kuba twakuramo password gusa. Si n'ibyo gusa, ukaba waribagiye email, nabyo turabigufasha. Si ibyo gusa, telefone ikaba yarameze uku nguku, nabyo turabigufasha. Waba ukeneye kwesitamo za Instagram, ngwino tugufashe, nta kindi kintu bisaba. WhatsApp naho turabikora, nta kibazo, twesitamo WhatsApp tukanazikora neza, nta kibazo. YouTube nazo zikaba zarakunaniye, nta handi wabisanga, ngwino tugufashe se, cyangwa application za Facebook, ngwino tugufashe. Ukeneye ibindi bisobanuro watugana aho dukorera, ntabwo ari kure cyane, wahamagara kuri nimero yo kuri screen yawe tukagufasha. Thank you very much. My people guys, aracyari wa muhungu wanyu wo bita Gashishano original. Murabizi ko ejo twabanye ku ndirimbo nari nabazaniye umuntu ushaka kuba warapa mu Giswahili, kuri kumva yaciyeho, none nkaba ngarutse no kugira ngo mbere batemo indi flow ya danger. Ubundi muri ready? Niba uri ready, please ndagusaba ko wakora subscribe, ukaba wakora na comment kugira ngo tujye tubasha kuba twabona ibindi bihangano, kandi unibuka no gukora ku nzogera yo fresh. Kuri kurajya no mbatemo indirimbo ya Bushali bita Impano y'Ubuzima. Iyo ndirimbo se murayizi? Reka manze mbatemo gatoya. Kunda cyane original, I love you. Abantu mwese mudukurikirana, mwabasha kuba mwabona ibihangano aha ngaha dukora warani flow kumeje. Mwabonye ko twabahaye umujama w'umusitari nyine uzi kuririmba mu Giswahili, none ubu ngubu ndongeye ndagarutse ngo nongere mbatemo indi flow ya danger. Niba ukiri mushya, kora subscribe, kore comment, wibuke no gukora ku nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ibihangano dukora aha ngaha. Kandi ikindi, mujye mushyigikira n'impano yacu kugira ngo murebe ko twazamuka, twatera imbere. Yo so flow, nkaba agiye kubatamo indirimbo ya Bushali bita Impano y'Ubuzima. Iyo ndirimbo hari abantu benshi cyane ishobora kuba yarashyize ku mutima bitewe n'amagambo arimo ukuntu ameze. Iriya ndirimbo yatuma ukora cyane paka kugira ngo ubashe kuba wagera ku cyo ugeraho. Yo flow, reka nyitangire uve ukuntu imeze, Impano y'Ubuzima. Karangire mbatemo. Nono najyaga mbona mama yiganyira yiganyira, nkabaza icyo turarira. Muragira ngo mwumve iyo ndirimbo Impano y'Ubuzima. Please, so guys, niba wumva ko igushimishije, kora subscribe, wibuke no gukora comment kugira tujye tubasha kuba twabona ibindi bihangano dukora. Iyo mpano y'ubuzima noneho nze nyitemo ku bantu bose. Najyaga mbona mama yiganyira yiganyira, nkabaza icyo turarira, afata isuka nkaho kujya guhinga. Najyaga mbona mama yiganyira, nkibaza icyo turarira, nkaho ari ukujya gufata isuka, ari uguhinga. Iyo icyo ni igitero cya mbere. None reka nze mbatemo icya kabiri. Imana igira ibyayo, Imana ikaza igihe cyayo. Chapitre ya mbere y'uko izakubeshaho, umenya ibyo ari byo nuko uzabyitwaramo. Wahubye amarembo yahaze amarembo. Kwezi G Electronic yakuzaniye ubuhanga buhanitse. Waba wari ufite telefone ukaba waribagiye email se, cyangwa ukaba ushaka ko bagushyiramo email, byaroroshye, gana Kwezi G agufashe. Si n'ibyo gusa, tukaba dukuramo ama password muri telefone yananiranye. Si n'ibyo gusa, tukaba twesitamo na application zose zishoboka. Izi telefone mureba aha ngaha zose n'izindi, zaba ari Apple cyangwa iPhone cyangwa za Infinix, zose hano tuzikuramo password. Nta bundi bufasha nga tugufasha, ni ukugira ngo tukwereke ukuntu twakuramo password ikaba yarakurane muri telefone yawe, kwa kuntu ushobora kuba washyiramo nka password ikakunanira. Waba warabonye ikibazo kimeze nk'uku nguku se ukakibazaho se, cyangwa ukana ikibazo kimeze nk'uku ukakibazaho? Nibyo koko, byose hano turabikora muri Kwezi G Electronic, turagufasha neza ku giciro gitoya. Nta handi wabisanga, ni kwa Kwizera Electronic. Si n'ibyo gusa, tugufite kuba twakuramo password gusa. Si n'ibyo gusa, ukaba waribagiye email, nabyo turabigufasha. Si ibyo gusa, telefone ikaba yarameze uku nguku, nabyo turabigufasha. Waba ukeneye kwesitamo za Instagram, ngwino tugufashe, nta kindi kintu bisaba. WhatsApp naho turabikora, nta kibazo, twesitamo WhatsApp tukanazikora neza, nta kibazo. YouTube nazo zikaba zarakunaniye, nta handi wabisanga, ngwino tugufashe se, cyangwa application za Facebook, ngwino tugufashe. Ukeneye ibindi bisobanuro. Watugana aho dukorera, ntabwo ari kure cyane. Wahamagara kuri nimero yo kuri screen yawe tukagufasha. Thank you very much.